Ibihe byiza banyarwandakazi, turabifuriza ko amahoro y'Imana akomeza kubana namwe. Ni inkuru y'incamugongo, ni amakuru ababaje cyane, ni inkuru y'urupfu rw'umuturage warokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994, wari utuye mu murenge wa Nyakarenzo mu karere ka Rusizi. Yabonywe mu gitondo yitabye Imana ubwo umuryango we wabyukaga ujya kumushakisha kuko atari yaraye atashye, bakararana impungenge. Reka rero nkurarikire gukanda kuri subscribe, hanyuma nze nkugezaho aya makuru. Ni amakuru ari gukomeza kugenda ababaza abantu benshi, mu by'ukuri bivugwa ko baje kuza kuba bamwica, barangiza bakaza kumushyira hafi y'urugo rwe. Ni amakuru ari gukomeza kugenda ashengura abantu bagiye batandukanye. Ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, abantu bagiye batandukanye n'ubundi bagiye bakomeza kugenda batanga ibitekerezo, mu by'ukuri bagira bati ubugome ndengakamere buzacika gute? Nkundira nkomeze nkugezeho aya makuru. Nsabimana Berchemasi yabonywe mu gitondo cyo kuri uyu wa kane tariki ya 9 Mutarama umwaka w'2024, ubwo umugore we yabyukaga ajya kumushakisha kuko atari yaraye atashye, agahita amubona yitabye Imana hafi y'urugo rwabo. Ibi ngibi byateye abaturage bari baturiye aho ngaho urujijo, ndetse n'abari kumva aya makuru. Bamwe mu baturanyi ba nyakwigendera ndetse n'abo mu muryango babwiye ikinyamakuru dukesha iyi nkuru Radio 10 and TV 10 ko ashobora kuba yishwe n'abagizi ba nabi, barangiza bakamuzana umurambo we hafi y'urugo rwe, dore ko bamusanze yambaye n'ingofero ndetse n'inkweto. Ni amakuru ari gukomeza kugenda ababaza abantu bagiye batandukanye. Aba baturage kandi babihera ku kuba hari amakuru avuga ko ejo hashize hari umuntu wari wamuhamagaye amuha gahunda ijyanye no kugura inka. Nanone kandi bavuga ko kuri uyu wa gatatu yari yiriwe mu isantere ya Kizika nta n'igicurane ataka, ari naho yavuye ahamagawe n'uwo muntu. Ubwo ikinyamakuru TV10 cyandikaga iyi nkuru, umubiri wa nyakwigendera wari ukiri aho wabonywe, hategerejwe ko urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB ruza gutangira iperereza cyangwa se investigation, ndetse no kuba umubiri we wajyanwa mu bitaro. Ubwo bandikaga iyi nkuru kandi ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bwari bwahamagaje abaturage bo muri aka gace kugira ngo hakorwe inama no kubahumuriza no kubihanganisha. Nyakwigendera wari wararokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 yishwe mu gihe hakomeje kumvikana ibikorwa nk'ibi by'urugomo n'ubugome ndengakamere bikorerwa abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi umwaka w'1994, aho undi witwa Sibomana Emmanuel wari utuye mu mudugudu w'Abakina, akagari ka Rukumbi, mu murenge wa Gishari, mu karere ka Rwamagana, yishwe ijoro ryo kuwa 13 Ukuboza umwaka w'2024 ubwo yari atashye iwe. Muri iyi ntara y'Iburasirazuba kandi Pauline Nduwamungu nawe wari wararokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 yishwe ku itariki 14 Ugushyingo, ariko umubiri we uboneka bukeye bwaho ku itariki ya 15 Ugushyingo mu mwaka w'2024, ariko haboneka igihimba gusa mu kimotereri iwe aho yari atuye mu mudugudu wa Kabungo mu kagari ka Rubago mu murenge wa Rukumberi. Ni amakuru ari gukomeza kugenda ababaza abantu bagiye batandukanye.
abantu bagiye batandukanye bari gukomeza kugenda bagira bati ubugome ndengakamere harakorwa iki kugira ngo bucike, kubera ko ni ibintu biteye ubwoba. Ubu bugome sinumva ukuntu umuntu afata undi akamwototera akamuvutsa ubuzima. Ni ukuri uyu muntu aba yuzuwe n'abadayimoni ndengakamere. Ni ibintu bibabaje. By'umwihariko nkundira twihanganisha umuryango wabuze nyakwigendera. Imana ibahe ihumure kandi mukomere. Ntabwo byoroshye habe na gatoya, kubera ko ni ibintu bibabaje cyane. Ubu bugome sinzi uko buzacika. Ni ukuri mureke mbabwire, ibi bintu sinzi ukuntu njye nabivuga, ariko nkundire nkugezeho ibitekerezo by'abantu bagiye batandukanye, ndagerageza nyuzemo amaso. Uyu nguyu yitwa Umuringa Solange Esther, ariko ibi bintu ko birenze ukwera koko. Ese umuntu azakora iki? Ubu kandi wasanga uyu mubyeyi wishwe yarabanje kwishinganisha mbere y'uko yoshwa. Ntihagire igikorwa ku bakekwa, bikavugwa nyuma y'iminsi ukumva nanone ngo wa muntu wacitse ku icumu yishwe n'abagizi ba nabi bataramenyekana. Ubu se koko ibi ni ibiki? Mana dutabare turakwinginze. Uyu nguyu yitwa Tuyishime yagize ati ese ko numva babamariye ku icumu baho biragenda gute? Uyu nguyu yagize ati we still have much work to do and may hustle rest easy. Uyu nguyu yagize ati niba atishwe nta kibazo, ariko niba yishwe ni ikibazo gikomeye. Uyu nguyu yitwa Eveline yagize ati nyamara ndabona jenoside itararangiye pe. Uyu nguyu yagize ati mana we. Uyu nguyu yagize ati birababaje cyane. Ngira ngo ibitekerezo by'abantu bagiye batandukanye ni byinshi, unkundire minire ahangaha, ariko nsoze nihanganisha umuryango wa nyakwigendera. Imana ikomeze kuba ihumure kandi bakomeze mu bihe nk'ibi ngibi bitoroshye, ariko ubu bugome ndengakamere bukomeje kugenda bwumvikana hirya no hino. Sinzi icyakorwa kugira ngo burangire, kubera ko nta gihe hatatanzwe amabwiriza y'uburyo abantu bagomba kubana n'abandi, nta gihe batigishwa guhora babana neza n'abandi, ariko ubugome ndengakamere bukomeje kugenda bwumvikana hirya no hino. Ni amakuru ababaje cyane, sinzi ukuntu nabivuga, ariko mukomere kandi muhumure, Uwiteka abahe ihumure. Reka mbashimire kandi mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza. Shalom shalom.